Shalom shalom, ndabaramukije mwese abakurikiye Grace upon Grace channel. Nitwa Francine. Uyu ni umwanya w'ikiganiro ITARA N'ITALENTA. Ni ikiganiro cy'ijambo ry'Imana. Intego ni uguhuza ubuzima tubayemo buri munsi n'ijambo ry'Imana. Uyu munsi tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite insanganyamatsiko ivuga ngo ikibazo ufite sicyo kibazo. Reka dusangire ijambo ry'Imana. Karibu mu kiganiro. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, Ivanjiri ya Matayo, umutwe wa 16, umurongo wa 24 kugeza ku murongo wa 27. Nuko Yesu abwira abigishwa bati: niba hari ushaka kunkurikira, ajye yiyibagirwa ubwe, aheke umusaraba we maze ankurikire. Kuko uzashaka gukiza ubugingo bwe azabubura, naho uzahara ubugingo bwe ari jye abigirira azabukiza. Umuntu watunga iby'isi yose ariko akabura ubugingo bwe, byaba bimumariye iki? Cyangwa se umuntu yagurana iki ubugingo bwe? Kandi umwana w'umuntu agomba kuzagaruka mu ikuzo rye. Umwana w'umuntu agomba kuzagaruka mu ikuzo rya se ashagawe n'abamarayika, maze ubwo akagororera umuntu wese akurikije imigirire ye. Bakristo bavandimwe, twakire neza ijambo ry'Imana. Hari amagambo abiri, hari ibintu bibiri: kubimenya, kubisobanukirwa no kubyitwaramo neza bigena ubuzima umuntu abayeho. Ibyo bintu bibiri, kubyitwaramo neza no kubisobanukirwa, bigena ubuzima umuntu abayeho, nimba abayeho ubuzima bwiza, nimba abayeho ubuzima butari bwiza. Burya abakristo dufite umurimo, nkunda kubiganirira abantu. Iyaba gusenga gusa aricyo Yesu Kristo yadusabye, byajyaga kuba byoroshye, umuntu agasenga hanyuma agataha. Ariko ikimana dushakaho ni uko ubukristo bwacu butaguma mu rusengero gusa, ahubwo no hanze mu buzima tubayemo bwa buri munsi. Niyo mpamvu uko tubayeho hanze bigomba kuza. Ubukristo bwacu bukava mu rusengero bukaza hanze aho tubaye mu bo tubana. Ibyo bintu bibiri rero, icya mbere ni ikintu bita challenge, ikindi ni ikintu bita denial. Biragoye mu rurimi rw'iwacu rugira amagambo make kugira ngo ubisobanure neza, ariko ndakoresha interuro. Challenge ni ukuvuga ubutumire bwo guhangana n'ikintu kikurusha imbaraga, cyangwa se ubutumire bwo guhiganwa, bwo kurushanwa n'umuntu ukurusha imbaraga, umuntu ukurusha ubushobozi. Denial ni kurwana intambara kugira ngo ukuri kuko uhagaze kutagaragara. Denial ni intambara umuntu arwana agamije kugira ngo ukuri kuko ahagaze muri iyo minsi, ukuri kuko ameze kutagaragara. Ibyo bintu bibiri bihurira ku kintu kimwe, bituruka ku kibazo. Muri make ikibazo kiba kiri hagati, challenge ikaba iburyo, denial ikaba ibumoso. Hari abantu bakunda kubyitiranya bakavuga ngo challenge ni ikibazo. Challenge si ikibazo, ahubwo zituruka ku kibazo. Rero akenshi na kenshi uko umuntu abisobanukirwa birushaho gutuma umuntu abyitwaramo neza. Ubutumire bwo kurushanwa, bwo guhiganwa n'ikintu kikurusha ubushobozi n'umuntu ukurusha imbaraga, ni imbaraga, ni ikintu cyiza, ni ikintu positive. Ubwo butumire buza bugusekera, muri make buza bukubwira ngo wowe uragera kuri uru rwego, niho ukorera, jyewe ndagera kuri uru rwego, zamuka ugera hondi maze ubundi tugendane
ndagutwara ku mababa y'umuyaga. Challenge iyo uyumviye, iyo ubwo butumire ubwumviye, birangira unezerewe, birangira utsinze, birangira ufite imbaraga kandi wubashywe. Ariko challenge ntago zikundwa. Ubwo butumire bwo guhiganwa n'ikintu kikurusha imbaraga ntabwo bukundwa, nta muntu numwe ubukunda. Akenshi na kenshi abantu dushaka gukora ibintu bihwanye n'ubushobozi bwacu, ibintu ubona uri confident ko wakora, ibintu wumva wiyizeye ko ushoboye. Ariko ibintu ubona udashoboye dukunze kubitinya cyane. Ariko nimba ari ikintu cyiza cy'ubutwari twese dukeneye, ni ugutinyuka kugerageza ibintu utinya, ni ugutinyuka kugerageza ikintu ubona ko cyaba gisa n'ikikurusha imbaraga cyangwa se udafitiye ubushobozi. Ibyo nabyo bifite ibindi bisobanuro, kuko ntabwo ari ukuvuga ngo wenda nk'umuntu utarigeze ujya kwiga agenda aba umwarimu. Oya, ntabwo ari ndi kuvuga mu buzima busanzwe, mu bibazo bisanzwe by'ubuzima. Nayo ni igihe umuntu arwana intambara kugira ngo ukuri kuko ahagaze kutaza kugaragara. Iyo ntambara rero yo iva muri kamere y'umuntu. Ni kamere y'umuntu, niwe muntu, yorohera umuntu kuko iri muri we. Byorohera umuntu kurwana bene iyo ntambara, ariko isubiza umuntu hasi, nta musaruro itanga, kandi ibyo umuntu yanga birangira ari byo bibaye, nta kamaro ifite. Ariko mu buzima kenshi na kenshi uzasanga abantu dutinya ibintu biduhiga, challenges, ibintu biduhiga, ibintu bidusaba kuzamura imbaraga, kwiyunguruza, turabitinya, turabihunga. Ariko ibyo ngibyo byo guhisha ukuri kuko duhagaze, ugasanga ahubwo ari byo umuntu akunze guha umwanya cyane. Mbanze nsobanura aho ngaho ntarajya kure. Challenges nibwo buzima. Ubuzima bw'isi bwose bugizwe n'ibintu biduhiga, biduhamagarira kurushanwa nabyo kandi biturusha imbaraga. Mbese nibwo buzima bw'isi. Uzumva abantu benshi bavuga ngo ubuzima ni ishuri, uzumva abantu benshi bavuga ngo iyi si ni ishuri. Burya ntabwo baba babeshya. Kimwe nuko umunyeshuri ugiye mu ishuri, nimba ari muri secondaire, nimba ari university, abagiye muri challenge, abagiye guhiganwa n'ibimurusha imbaraga. Ibyo mwarimu amwigisha biba bigera hejuru, we ari kuri urwo rwego rwo hasi, agomba kuzamuka akagera hejuru, hanyuma akazabona diplome, hanyuma akazabona akazi keza. Uretse rero n'ishuri risanzwe iryo umuntu ajyamo, n'ubuzima busanzwe n'ishuri, igitondo ikigorobo, umunsi ugashira, umwaka ugashira, ubuzima buguhamagarira kurushanwa n'ibikurusha imbaraga. Niho ukura, niho ubaho neza, niho wiga byinshi, niho umuntu agira umumaro. N'ubukristo rero nuko ari ubuzima busanzwe, ari ubukristo, iryo jwi turarifite. Dufite ijwi riduhamagara rivuga ngo ukora kuri uru rwego, ugeze kuri uru rwego, yewe ndi kuri uru, ngwino turushana, zamuka ugere kuri uru rwego, kandi nushyikira, nuhagera turagendana neza, kandi nuhagera uragira umunezero, ndakunezeza. Challenge izi gusekera kandi ifite akamaro kanini cyane. Dukurikize rero ijambo ry'Imana dusomye, Yesu Kristo yaje aje guchallenginga abantu bo kwisi, yaje aje kubahiga, yaje nawe azanye iyo message ivuga ngo murakorera kuri uru rwego, zamuka mukorere ku rwego rwo hejuru, kandi tugendane, ndabaheka ku mugongo wanjye nk'uko kagoma iheka abana bayo, ndabagurukana. Yesu Kristo aya magambo yavuze ngo ushaka kuba umwigishwa wanjye niyiyange, aheka umusaraba we ankurikire. Icyo Yesu yashaka kutubwira nuko iri jambo twavuye mbere, dinayo, kurwana intambara yo kugira ngo ukuri kuko uhagaze bitagaragara, kutagaragara, nibyo tubamo, kandi nibyo kamere, nibyo twebwe arashaka ngo ibyo tubyange. Iyo gahunda yo gukora gutyo tuyange, tuyireke, ahubwo wikorera umusaraba wawe unkurikire. Icyo ashaka kutubwira, ashaka kutubwira ngo wemere ukuri, wemere ukuri kuko ubayeho, noneho unkurikire, nzagufasha, nzaguteza intambwe. Icyo kibazo rero Yesu yagiye akigirana n'abantu,
kuko hariho igihe yigeze kubwira abantu iby'ubuhumyi avuga ati naraje kugira ngo abari impumyi babone ababonaga bahinduka impumyi. Baramubwira bati ese urashaka kuvuga ko natwe turi impumyi? Arababwira ati iyo mujya kuba muri impumyi byari kuba byoroshye, ariko ko muvuze ngo murabona icyaha cyanyu murakigumanya. Mbese mu buzima bw'umukristo cyangwa se n'ubwo abantu busanzwe hari ukuntu dushaka ko twakoresha umwanya mwinshi kugira ngo uko turi tubigumemo, cyangwa se uko turi tugira ukuntu tubyitwaramo cyangwa se tubihishira ariko bitatwunguruza. Yezu Kristo ashaka ko duca bugufi tukemera ko hari uruhande tudashoboye, tugaca bugufi tukemera ko dukeneye udufasha, dukeneye ko yadufasha, hanyuma tugatera intambwe tukagira aho tugeza. Iri jambo riratubwira yuko ubwo Yezu azagarukana ibihembo akurikije ibyo umuntu yakoze, kugira ngo umuntu abe muri aba bantu bazahembwa neza. Hari abazahembwa nabi n'abazahembwa neza, kugira ngo uzabone igihembo cyiza gishimishije. Ni ukuri uruhande rwa dinayo umuntu ahatambuka nk'uko Yezu yabivuze ati yibagirwe we muntu wa kamere, hanyuma ugafata challenge ukemera iyo invitation, ubwo butumire bwo kurushanwa n'ibintu ubona ko bigusumbije imbaraga. Kandi igikenewe ni ukwemera, ugatera iyo ntambwe, ngo iyo duteye intambwe imwe Imana itera 99. Icyo kintu cyo gutinyuka gusa iyo umaze kugikora, ibisigaye uhabwa imbaraga, urashobozwa. Aya ni amagambo agoye kuyasobanura, reka nkoresha ingero zo mu buzima busanzwe, hanyuma turuze no kujya mu ngero za Bibiliya. Tuvuge nk'umuntu ashobora kuba afite umuntu w'inshuti wigeze kumuteza ikibazo, wigeze kwanga kumufasha, cyangwa se hari ikibazo runaka bagiranye noneho bakangana. Ariko hariho n'igihe umuntu yangana n'undi ariko mugenzi we ataramenye ko yamukoshereje, cyangwa se ibyo mugenzi wavuze ukaba wabifata nk'ikibazo we atigeze abimenya. Ariko icyo nshaka kuvuga nuko ari umuntu mwaba mutuzura. Noneho uwo muntu we yagira ikibazo kimurembeje akaza kugusaba imfashanyo, akaza kubwira ati mfasha, akagutumaho cyangwa se akohereza umwana. Noneho we wabona gutumyeho, watekereza ko utamukunda, watekereza ko hari ikintu umutekerezaho kitagushimishije, watekereza ko wamwishyizemo ukumva udashaka kumufasha kubera yuko utamukunda, kubera ko hari ikintu yaba yarigeze kuvuga cyangwa yarigeze gukora ntikigushimishe ukaba warakibitse. Rero iyo uwo muntu aje kugusaba imfashanyo, ikibazo twavuze ngo ikibazo kiba kiri hagati, challenge ziri buryo, dinayo ziri bumoso. Ikibazo ni ukuri gusabwa imfashanyo n'umuntu udakunda, uri gusabwa imfashanyo n'umuntu utishimiye. Icyo nicyo kibazo. Challenge yo y'iburyo izikubwira ngo nubwo utamwishimiye, nubwo utamukunda, ko agusabye imfashanyo mufashe. Nimba ari amafaranga yamuhe, nimba ari icyo umutiza kimutize, mufashe. Ni ukuvuga ngo ibikubwiye ngo wowe uri kubyumva kuri uru rwego, uri kubyumva kuri uru rwego, zamuka ubyumve ku rwego rwo hejuru, umufashe nk'umukristo, unanamwihanganishe, hanyuma uzabiboneye inyungu, nawe birakugirira akamaro. Aho hantu rero niho hakunze kudutsinda. Ni ukuvuga ngo icyo gikorwa cyo kugirira neza uwakugiriye nabi kiraguhiga. Wumva ijwi, n'ijwi dutunga twese, ari umukristo ari n'utari umukristo, uri kubwira ngo uru rwego urimo ukoreraho n'urwo hasi cyane, uri gukora ku rwego rwo hasi, zamuka, ndi hano, duhurire hano, mugirire neza wirengagije ibyabaye. Akenshi rero icyo gikunze kutunanira. Iyo kitunaniye, akenshi ibyo dukora nabyo hari igihe birema ikindi kibazo. Hari igihe nk'ubwo ashobora kumwangira akamubeshya, wenda icyo yamubeshya undi akazakimenya, kuko icyo gihe n'ibintu ari uba uri kuremarema kuko wanze kumufasha kandi ubishoboye. Cyangwa se ukanavuga uwo ubwiye, uwo yari yatumye akagenda akabimubwira. Akenshi ni shitani biri kudushuka, ibiri inyuma y'ikibi cyose. Nyuma iyo shitani amaze kugushuka atyo, arakureka ugasigara wenyine. Iyo usigaye wenyine ubona ukuri, usigara wicuza. Haza rero kwicuza uvuga ngo ariko ubundi iyo njya kumufasha, ariko se ubundi ko ntanamufashije biriya byo nabivugiye iki. Noneho iyo utangiye rero kwicuza, noneho niho ugira ikibazo cy'uko witwaye nabi. Wagira icyo kibazo rero hakazaho kimwe bita ngo dinayo, ugashaka ukuntu wapfukirana, wahisha ukuri
kuko wanze kumufasha, kuko wanze kumufasha kandi wari ubishoboye, kuko wamuvuze. Icyo gihe rero kugira ngo uhishe uko kuri kw'ibyo wakoze bitari byiza, akenshi umuntu akunze nimba ari nk'umuntu mwakuriraga muri korali, ugira icyo ugasanga umuntu korali ahise ayivamo. Niba ari umuntu mwasenganaga mu cyumba cy'amasengesho cyangwa mu groupe y'amasengesho, ugasanga ahise yanga kuza. Cyangwa wabona mugiye guhura harantu muhuriye, ukamukwepa, ukanga ko muhura. Cyangwa se ugatangira ukajya wohereza amagambo ngo urazi ibyo yankoreye, uriya ni umuntu mubi, ukohereza amagambo menshi yo kumuvuga kugira ngo umutange he kuzagira n'ikivuga. Ibyo rero ni ibintu bya kamere kandi ni ibintu bibi. Icyo gihe si uko umuntu aba yagukoshereje, ahubwo uba uri kugira ngo ahishe, uba uri kurwana intambara. Iyi ntambara uyirwanye mwanahura ukavuga ngo buriya wenda arabizi, ukumva mutakwicarana, ukumva isoni. Ni intambara urwana, uyirwanira muri wowe yo guhisha ukuri kuko uhagaze. Iyo rero ntambara ni mbi. Kubimenya niyo ntango yo kubihindura. Kera nkiri muto najyaga mbyumva kenshi abadamu bavuga ngo iyo umugabo wanjye afite amafaranga bindutira ko yaba atayafite. Hakabaho umugabo cyane cyane abanywa nk'inzoga, yaba afite amafaranga, nimba yagurishije ihene, nimba ari imyaka yashoye, akaba afite imyenda, akayishyura, akayanywera, akagura inzoga abantu, amafaranga akayamara. Noneho kugira ngo ahishe uko byagenze, yakagera mu rugo atongana. Akagera mu rugo agatonganya umugore, noneho umugore ugasanga arimo guhunga. Yenda n'umugore yabikora, mu babana bibaho, ugasanga ari guhunga. Icyo gihe umugore akavuga ati byarutwaga niyo aba atayafite, wazagira Imana ukabona ibyo bihe biratambutse. Ibyo bintu aba ari gukora, aba ari kugira ngo apfukirane, utaza kumubaza utese amafaranga ari heza, amafaranga tugura ibi, zana amafaranga duhahe. Mbese dinayo ni ibintu umuntu akora kugira ngo ukuri kuko ahagaze, ukuri ku buryo ki ari gukora ibintu kutagaragara. Mbese ni ukuvuga ngo abo tuba turi bo ntitubakunze. Umuntu aba adakunze uwo ari we, umuntu aba adakunze ibyo yakoze, noneho agashaka ukuntu yabipfukirana, akumva nawe ubwo adashaka kubyumva, adashaka kubibona, ntanashake ko abandi babibona. Urwo ruhande rero ni rwo Yesu Kristo avuga ngo iyange, anga urwo ruhande, wemere ukuri hanyuma uzengukize. Kubera ko urwo ruhande rutera stress, rutera ibibazo, kuko nawe ntuba urukunze, ntuba ushaka ko n'abandi barubona. Kandi iyo ntambara, hari igihe usanga umuntu abayeho ubuzima burwana iyo ntambara, kandi ugasanga ni intambara itagira ikintu na kimwe ifasha. Tugiye muri Bibiliya, turebere ku mugabo Dawudi. Inkuru ya Dawudi turi kuvugaho turayisanga muri Samuel wa kabiri, igitabo cya Samuel wa kabiri. Ubwo Dawudi yabonaga umugore bita Betsabe, umugore wa Uriya, arimo akaraba, noneho akamwifuza. Ikibazo cyabayeho, ikibazo cyari uko Dawudi yifuje umugore w'abandi utari uwe. Icyo gihe rero ku ruhande rw'iburyo rw'icyo kibazo hari challenge, hari ubutumire bumutumirira guhiganwa n'ikibazo kimurusha imbaraga. Ni ukuvuga ngo umubiri wari ugiye kumurusha imbaraga, wari wamaze kumurusha imbaraga, ariko ubwo iryo jwi rimutumira riraza, rikamubwira riti Dawudi, wowe uri gukorera ku rwego rwo hasi, zamuka aho ndi dukorane. Ni ijwi buri wese atunga, kandi niho ubona umugisha, kandi urahakura umugisha. Ufite abagore benshi n'abakobwa b'isi yose, washaka n'undi, ariko ureka umugore w'abandi. Icyo gihe iyo iryo jwi uryumviye, utambuka neza mu buzima. Nta muntu n'umwe Imana itahaye iryo jwi, n'udasenga araritunga. Ariko Dawudi ntiyaryumviye. Hanyuma atumaho Betsabe, bararyamana. Iyo wanze urema ikindi kibazo, hahise avuga ikindi kibazo, Betsabe aratwite. Icyo ni ikindi kibazo, indi challenge iragaruka. Nubwo wamuteye inda, emera ko wakosheje, utumeho umugabo we, umusabe imbabazi, yenda unamuhongerera, umuha amafaranga, cyangwa se umugire ukuntu mubigenza, ariko we kumwicisha, ariko we kumwegekaho uruso. Iyo nayo challenge arayanga. Bene iryo jwi riraza, nta muntu n'umwe utarifite. Noneho iryo naryo aryanze, atangira umurimo wo gushaka guhisha ukuri kuko ahagaze, guhisha ukuri kw'ibyo yakoze. Atumaho Uriya, aramubwira ngo naze ajye kuryama iwe mu rugo. Amutumaho ku rugamba, aramwakira iwe mu rugo, barasangira, amufata neza, birumvikana yamuvugishaga neza, ku buryo Uriya ari kugira ngo ni inshuti.
aramubwira ati genda mu rugo wiryamire, wenda yamubwiye turananiwe dore mbere wahereye ukora, ariko undi aragenda yiryamira ku irembo ntiyajya mu rugo. Buracyarabaza, Dawudi arabaza ati ese yagiye iwe? Ati shwi ntiyigeze ajya iwe. Buracyati nimumusindishe mumuhe inzoga nyinshi atahagiye kuryama, nabwo kandi yirarira ku irembo. Ati se ntabwo yigeze ajya iwe? Oya ntiyigeze ajya iwe, kugeza ubwo amwicishije, ategetse ko bamushyira imbere kugira mu rugamba kugira ngo aze kwicwa. Ibyo byose Dawudi yabikoze ari kugira ngo ahishe ukuri kuko ahagaze, ariko icyaje kubamo ntibyigeze bimuha amahoro. Urumva ni intambara, yarwanye intambara ashaka ngo ajye kuryama iwe, umwana azamwitirirwe, yarwanye intambara bamusindisha, yarwanye intambara kugira ngo bakunde bamwice. Intambara yo guhisha ukuri kuko uhagaze ni intambara itakunguruza, ni intambara idatanga umusaruro. Ariko iyo wemeye ubwo butumire ukubwira ngo zamuka utere intambwe, urangiza neza kandi ukubaho. Rero Dawudi Imana yaje kumutumaho umuhanuzi Natane, byarangiye Imana imubwiye ko icyo akoze kizamugaruka, kw'inkota yinjiye mu muryango we ubu utazahava, kandi ko nawe abagore be bazabasambanya ku mugaragaro. Ati wowe ubikoze mu rwihisho, ariko wowe ibyo nzagukorera bizaba ku mugaragaro izuba riva. Ahangaha niho nshaka no gutinda mvuge ngo burya ahubwo dushatse twareka ibyaha, nta cyaha kidahanirwa. Imana yacu iratangaje. Uzi ko hari igihe ibikorera rimwe ikakubabara kandi ikanaguhana, byose ukabibona, ukabona ko harimo imbabazi, ukabona ko harimo n'igihano. Na Dawudi niko byamugendekeye. Imana yamubabariye, ariko kandi ntiyabuze no guhura n'ingaruka z'ibyo yakoze, aribyo nakwita nk'igihano. Aburahamu nawe mu gihe yari ari kumwe na Sara barabuze umwana, niko byababayeho. Sara yari ingumba, ibyo ngibyo bimutera ikibazo. Ikibazo ni uko atabyaraga. Uruhande rw'iburyo yagombaga kubyakira akarindira icyo Imana izakora, uruhande rw'ibumoso ni ukubihakana. Yabwiye umugabo we Aburahamu ati ryamana n'umuja wanjye Hagayi kugira ngo ambyarire. Ni ukuvuga ngo yarimo ashaka guhakana ukuri kuko atabyara, mbese yarashaka gupfukirana icyo kintu cy'uko atabyara, mbese yitwa umubyeyi, yumvaga yagira icyubahiro ari uko mu bantu agaragaye nawe ko hari umwana uri mu rugo rwiwe, umwana azajya ahamagara. Icyo ngicyo rero agikoze yaremye ikindi kibazo, ikibazo cy'uko uwo mudamu Hagayi amaze kubana na Aburahamu nawe yahindutse umugore. Ibyo byose bari bararyamanye, ananatwite, abahaye agiye kubaho icyo babuze. Aburahamu akamureba neza, wenda akanamufata neza, abona ko ari nkaho ari we uhindutse umugore. Sara bimutera ikibazo. Cya kibazo nanone uruhande rw'iburyo nuko ari kwemera ati nige wabikoze, reka nihangane, n'ubundi bibaho ko abagabo batunga abagore babiri, nemere ko abaye nka mukeba wanjye kuko ikibazo nige wagitangiye, hanyuma nzasenge ndebe uko Imana yabigenza hanyuma. Oya, ahubwo yashatse guhisha ukuri kw'amakosa yakoze igihe atanga umugaragu we ngo aryamane n'umugabo we. Mu kubihisha rero yaramutoteje butagaragara ko hari icyo apfana na Aburahamu, ko umugore baramutoteza, umukobwa baramutoteza, Hagayi aratoroka. Ibyo rero ingero zaba nyinshi tugakomeza, ariko ubwo nubwo buzima dukunze kubamo. Rero urwo ruhande rwa kamere dukunze kurubamo cyane, ku buryo hari igihe n'umuntu agura imyenda atari uko ayikeneye, ahubwo ari ukugira ngo yiyumve neza nyuma y'ibibazo yabayemo, ahishe ukuri k'umubabaro afite mu mutima. Hari n'ushobora gukoresha urubanza kubera hari abatamutumiye ngo nawe atumire abandi atabashyizemo. Mbese birashoboka ku buryo bwinshi, ukaba warwana intambara ukayishyiramo amafaranga, ukayishyiramo n'umwanya, ariko ari icyo ugamije ari iki? Guhisha ukuri kuhagaze, guhisha kubabaye, guhisha yuko uri wenyine, guhisha yuko wakosheje. Ibyo bintu Yesu aravuze ati nimushyire hasi. Nta n'umwe udakose, icyo nicyo dukwiye kumenya. Mu gihe yenda uvuga uti ibi bintu byanjye ntibikwiye nabihisha, n'undi afite ibyiwe, ahubwo Yesu aravuga ngo twemere amakosa, tuvuge duti Nyagasani ntabwo tubishoboye, ahubwo dutere intambwe, turebe ibiri imbere. Ariko ku rundi ruhande Aburahamu hari aho yabishoboye. Hari igihe Imana yamubwiye ngo fata umwana wawe ukunda Izaki umwe gusa, ugiye kumunturiraho igitambo. Aburahamu ikibazo cyari uko Imana ishaka ko Aburahamu ayitura umwana we umwe gusa afite. Icyo cyari ikibazo. Ku ruhande rw'iburyo nuko Aburahamu yagombaga kwemera agakora ibyo Imana imusabye, yizeye ko Imana itagihemuka.
nta kintu cyiza nko kuba mu mutima wawe ufite ijwi rikwemeza ngo Imana ntishobora guhemuka. Nimba ibikoze hari ikindi izakora, nimba ibishatse hari ukuntu izabigenza, ntigihemuka, ntigizindurwa no kugira nabi. Burya abana b'abantu umuntu ashobora kuzinduka, akazinduka agiye kwiba, akazinduka agiye kugira nabi, ariko Imana ntigizindurwa no kugira nabi, ntigizindurwa no kugira nabi. Buriya Abrahamu koko yari umuntu wizera, buriya kugira ngo abikore nuko mu mutima we yemeraga ko hari ikindi kintu Imana izakora. Ni ukuvuga ngo iyo challenge Abrahamu we yarayikoze, yemera gutanga umwana we. Ku ruhande rw'ibumoso yenda yari kubyanga, akanga gusenga, akanga kugaruka imbere y'Imana, ibyo gusenga akabivamo apfukirana ukuri kuko afite ubwoba bw'uko Imana izamutwara umwana. Hariho ibintu yagomba gukora byo kwanga Imana, kutaboneka mu rusengero, kwigira bize ntiyongere, akanga no kumva ijwi ry'Imana, ari uguhisha ukuri kuko yamenye ko Imana ishaka umwana we, ari gushaka kumwimana. Ariko yahisemo kumvira iryo jwi, atera iyo ntambwe, kandi yiswe umunyamugisha. Imana imusezeranya umugisha, iranabirahirira ngo nkurahiriye umugisha n'urubyaro rwawe, kandi izina ryawe rizaba ikirangirire, uzaba sekuruza w'abizera bose. Challenge, ijwi, ubutumire buduhamagarira guhiganwa n'ibiturusha imbaraga. Niko Kristo adushakaho, nicyo Kristo adushakaho, nicyo Kristo adusaba ngo wiyange, wemere ukuri, unkurikire. Nigeze kumva ikiganiro rimwe, hari ahantu narindi, nuko icyo kiganiro ndagikurikira. Ni ikiganiro cyanyuraga kuri televiziyo hano muri Australia, icyo bita ngo Bachelor. Cyari ikiganiro umuhungu yabaga afite abakobwa bagera ku 10, agomba gukuramo umufiyasi umwe. Bigatangira ari 10, agenda asura umwe amureba imico, basohokana baganira, akagenda akuramo, hagasigara 6, 4, 3, haza gusigara abakobwa 2. Ubwo rero abatangaga ibitekerezo za commentaire baravugaga batese azahitamo nde. Bamwe batazahitamo uyu, abandi batazahitamo uyu, batese bose ko tubona ari beza, ko bose tubona ari beza. Ubwo bari bafite amatsiko y'uwazahitamo, ariko hakaba umwe babonaga bamuha amanota menshi, ati biragaragara ko yari azahitamo. Noneho haza guhitamo umwe muri abo 2, ariko abantu batakekaga. Noneho umuntu w'umunyamakuru aza kumubaza ati ni igiki cyatumye uhitamo uyu mukobwa kuruta uriya? Undi aramubwira ngo ikintu cyatumye muhitamo ngo nuko anchallenging, nuko ampiga, arampinga. Nukuvuga ngo areba urwego ndiho mu byo tuvuganye, we mu biganiro bye akampamagarira kuzamuka ngo ujye mu rwego rwo hejuru. Nukuvuga ngo mu yandi magambo tubishyize nko mu rurimi twumva, twavuga ngo aramupingaga. Nukuvuga ngo ibyo yamubwiraga ntiyabyemeraga byose, mu gihe uwo wundi we yaretse iyo bapangaga nk'ahantu ho kujya cyangwa ibintu byo gukora yarabyemeraga. Undi umufiyanse uba ugomba nyine kumwemerera byose, cyangwa iki yemeraga ibyo amubwiye ntamurushye. Ubwo nyine yari ndi yo bwana uwo wundi. Ariko undi we hari aho yagiye akamubwira ngo no, ibyo si byo, wagombye kubigenza uko wagombye kubigenza. Tekereza rero, mu gihe abandi duhunga ibiduhiga, dushaka gukorera mu bintu bihwanye n'ubushobozi bwacu, ariko we arashaka umugore umuchallenginga, arashaka umugore umufasha gutera intambwe, arashaka umugore umutera ibibazo muri make. We icyo yamukundiye ko ari umugore umubaza byinshi, uzana ibibazo, umutera ibibazo. Mu by'ukuri no mu kazi hari abantu bajya bahitamo akazi kabarusha ingufu, kagoye, kavunanye, akavuga ati akangaka agenda ko nshaka gukora. Abo bantu bari abahanga. Icyo gihe byarantangaje, n'uwo munyamakuru biramutangaza ko icyo yamurushije nuko amuhiga, nuko amupinga. Ati uyu mugore namukundiye ko ampinga, namukundiye ko ampiga. Rero icyo navuga, hari ibintu 3 navuga. Icyambere, ntitukange ibiduchallenginga, ntitukange ubwo butumire budutumirira gutera intambwe, ntitukange ubutumire butubwira kurushanwa n'ibiturusha imbaraga, ntitukange challenges, kuko niho umuntu atera imbere, niho umuntu agira ubuzima bwiza. Iyo ubimenyereye usanga ubuzima bworoshye, nibwo buryo ki ubuzima bushoboka. Ikindi nanone, nitujya duchallenginga abantu, nitujya dusa n'abaganiriza abantu ku rwego bariho dushaka ko bazamuka bagatera intambwe, tujye tubikorana ubwenge, ubwitonzi n'urukundo.
hariho igihe rero bibaho kenshi umuntu ajya kuhanura mugenzi we akamubwira nabi, akamubwira harimo n'inyuro, akamubwira anamubwira ati wowe uri n'igicucu cyangwa uri ikigoryi, ugasanga aho kuhigira ngo bihinduke impanuro ahubwo bihindutse agahinda. Rero aho naho tuhumve, nujya ujya kugira inama umuntu ujye ubikorana urukundo, ubwitonzi ndetse n'ubuhanga. Umuhanuzi Natani Imana yatumye hariya muri Samweli wa 2 ngo ajye kubwira Dawudi icyaha cye, yaragera avuga ati Dawudi ni umwami, arica agakiza, abami icyo gihe baricaga bagakiza, ni ngenda nkamwirega imbere mubwira ngo warasambanye ntabwo ndahasohoka. Aragenda aca umugani ati habayeho umuntu w'umukire n'umuntu w'umukene, umukene afite agatama kamwe, umukire ufite ibitama byinshi abonye abashyitsi afata akagatama kamwe, k'umukene aba ariko abagira abashyitsi. Arakomeza inkuru y'imubwiye Dawudi ati ati uwo muntu akwiye kwicwa, nizere ko atari mu gihugu cyanyu. Aramubwira ati nyakubahwa uwo muntu ni wowe. Dawudi arambara hasi ati narakosheje ndafashwe. Yabikoze mu buhanga. Natwe rero nitujya guhanura abantu tujye tubikora mu bwenge, mu buhanga, kuko umuntu ni uw'icyubahiro, niyo yaba akene, umuntu wari wese ni uw'icyubahiro. Abazungu nyambona babikora neza, arakubwira ngo ndeba mu maso, undi akagufata gutya ku ntoki akajya guha massage, akabanza akanakubwira mbere yo kukubwira abanza agasegura amagambo ye, ahubwo ati ibyo ngiye kukubwira si ukukugaya ahubwo no kugufasha, kandi nihagira icyo wumva nkabije uze kumbwira nta kibazo. Natwe niko dukwiriye kubigenza. Ikindi cya gatatu navuga, ntitugahunge guhanurana, kubera ko muri iki gihe hateye ibintu byo kuvuga ngo it's not your business, it's not your business, ngo ntibikureba, ngo bindeba hiki cyangwa bikureba hiki, bikubabaje hiki. Hari ukuntu tugenda tubivamo mu guhanurana. Nukuri hari ibintu njye ndeba bikambabaza, umuntu akaba aturanye n'undi cyabana n'undi afite ikibazo, kandi mugenzi we baturanye mbona hari icyo yagikoraho, kandi ari inama ntoya. Hari igihe umuntu agenza ibintu ukuntu kutariko mu byo ashoboye, ariko we mwegeranye cyangwa se mubana hari akantu gato k'inama wamufashisha, cyangwa se ari n'igikoresho gito wamutiza agakora neza kurushaho umuntu ntabikora, ukavuga ngo nibye nabikora uko abishaka. Aho ngaho rwose turahakosereza. Twibuke ijambo ry'Imana. Imana yabwiye Ezekiyeli, yaramubwiye ngo we mwana w'umuntu nagushyiriyeho kuburira abantu. Natwe Imana yadushyiriyeho kuburira abantu ngo nimbwira umunyabyaha ngo ihane ntumubwire uzabukosheje. Natwe tugira amajwi y'Imana mu mutima, n'ijwi ry'umutima nama, kuko twese duturuka ku Mana. Niyo waba ari umutima nama ukubwira gukora neza, nawo nijwi ukwiriye kumvira. Ntabwo ari byiza ko waba ufite ikintu wafashije mugenzi wawe, cyane cyane mu nama. Tureke ibintu, burya ngo hari umugani wajya avuga ngo aho kugira ngo umuntu aguhe ifi yakwigisha kwiro. Hari ikintu wafashe umuntu ashobora kuba atuye ahantu ubutaka bwe ibyaha ahenga bitera, yenda wowe ukaba uri agronome, ukaba hari ikintu wamufasha mu buryo bwinshi, mu buryo butandukanye. Iyo ndwara cyane cyane twebwe abakristo tuzi yuko ari cyo Kristo adushakaho, iyo ndwara turayifite, dukwiye kuyikuramo, yo kureka umuntu ngo akore ibyo uko abishaka, kutakigira abantu inama. Kuba tutakigirana inama, icyo kintu kireze, ni ukuri twisubireho. Rero ibyo bintu bitatu, nuko tutakwanga abaduhiga, tutakwanga abaducalenjinga, tutakwanga ibiducalenjinga, kuko niho ubuzima buri. Dutinyuke gusanga ibisa n'ibiturusha imbaraga, cyane cyane iyo bitanyuranyije n'amategeko. Hanyuma nanone nitujya duhanura abantu, tujye tubahanurana urukundo, ubwitonzi ndetse n'ubuhanga, babone mu rukundo. Kandi ntitugatinye guhanura abantu, ndetse no mu rwego rw'amasengero. Murabona abantu turi mu masengero atandukanye, gusa icyo nzi cyo nuko twese tuzasiga kuri iyi si. Ariko hari igihe umuntu aba ari mu ishengero akabwira mugenzi we mu rundi rusengero rutandukanye n'urwe, amukanika, amubwira ati mwebwe ntimuri n'abakristo, mwebwe mukora ibi, ku buryo usanga bibaye nk'amashyaka, ku buryo usanga nta rukundo asanzemo, ku buryo nka Kristo iyo abyitegereza nkeka yuko bimubabaza. Burya urashobora gufasha umuntu ukamwereka ikibazo, cyangwa se ukamugira inama witonze agafashwa. Ariko hari ibintu byabaye bikahinduka nko kwirevoluta, nawe buri wese mu idini rye akitabara, ugasanga abantu bateranya amagambo, wasanga abantu bari kujya impaka z'iby'amadini, ugasanga bibaye intambara, birangiye batavugana, ku buryo umuntu ashobora kubona umuntu hariya kubera iryo dini bapfuye ntamuramutse ntibavugane. Icyo rero ni ikintu kibi cyane. Nimba tugiye gucalenjinga abantu, nimba tugiye kubahiga, nimba tugiye kubereka uruhande rutameze neza,
tubikore harimo urukundo. Nimba hatarimo urukundo nta kintu na kimwe byaba bimaze. Habemo n'ubwitonzi, habemo n'ubuhanga, kandi turebe n'ibihe umuntu arimo, kuko hari igihe ushobora gusanga umuntu amaze iminsi arwaye, ntumukubirane n'uburwayi, cyangwa ashonje ntumukubirane n'inzara. Ni byinshi tugomba kureba rero kugira ngo tube twafasha bagenzi bacu tutabahuguye kandi tutabahenuye. Rero mu gusoza abakristo bavandimwe, nababwiye ngo ubuzima bwose bwuzuye ibiduhiga. Dufite ijwi riduhamagarira gutera intambwe, tugahiganwa n'ibiturusha imbaraga. Upfa gutera iyo ntambwe gusa, ubundi Imana iradufasha. N'ubuzima bw'ubukristo nuko rero, nicyo twahamagariwe, nicyo cyazanye Yesu Kristo. Yesu Kristo rero yagize ikibazo akigera kuri iyi si, kubera ko ab'icyo gihe abahereza bitambo, abigisha b'amategeko, yaje abapinga, yaje abahiga, yaje abacarenjinga, ababwira ati mukorera kuri uru rwego, gendeye kuri uru rwego nimuzamuke. Uburyo ki yabivuzemo, bakoresheje dinayo, bakoresheje ikintu cyo kumwanga, gushaka kumwica, bashaka kumutera amabuye, bashaka kumufata, kugira ngo bapfukirane ibyo ari kuvuga, kuko baribonaga ari ukuri. Burya icyo bamuhoraga si uko yakosheje, si uko hari ikintu kibi yakoze, ahubwo nuko yavugaga ukuri. Rwa ruhande rw'ubumuntu, rwa ruhande rwa kamere, umuntu adashaka ko ukuri kw'ibyo arimo kugaragara, ahubwo akaba yakwica umuntu, nk'uko Dawudi yishe uriya mugabo, kugira ngo apfukirane ibyabamo bye kugaragara. Ariko birangira n'ubundi bigaragaye. Bashatse ko n'izuka rye barihisha, ngo bavuge ko atigeze azuka, ariko birangira bimenyekanye. Rero bakristo bavandimwe, interuro twatangiriyeho yatubwiraga ngo ikibazo ufite si cyo kibazo. Mu by'ukuri ikibazo ufite cyangwa ikibazo mfite si cyo kibazo, ahubwo icyemezo mfata, ahubwo uko mbyitwaramo nicyo kibazo. Kuko ikibazo ni nk'ikibuye kinini kirambitse mu nzira yawe. Ushobora kukinyura iburyo, ushobora kukinyura ibumoso, ushobora gushakisha ubundi buryo, ariko bigaragara nk'aho twe dusunika icyo kibuye ngo kive mu nzira. Burya ikibazo Imana ibaragena igihe kizatangira n'igihe kizarangirira, ahubwo wowe ureba ngo mu gihe Imana itarakirangiza nitware gute, mu gihe Imana itarangiza iki kibazo ni igiki nkwiriye gukora. Kuko iyo turangaye mbere yuko ikibazo kirangira, twe turarangira. Icyo umuntu aba ashaka ni uko atarangira mbere yuko ikibazo kirangira. Niho stress ubona zimaze kuba ari nyinshi, za depression. Ahubwo nyine birakwiye kugira ngo icyo kibazo wemere kwanza, wemere ko gihari, wemere kuri kumwe nacyo, kandi ukireke kigumaho. Hanyuma rero wowe ucaho ukuntu wakomeza ubuzima kitarangiye. Abahanga, abavumbuye indege, abantu bameze neza, abantu babayeho ubuzima bwiza, n'abakire, yemwe n'abaperezida mubona, si uko badafite ibibazo, ahubwo n'uburyo kibabyitwaramo. Rero ikibazo ufite si cyo ngorane, ahubwo n'uburyo kitubyitwaramo. Abantu bashobora kunezerwa kandi bafite ibibazo bitakemutse. Ni ukuvuga ngo ikibazo iyo gihari kirema challenge, hanyuma ukazamuka ukajya hejuru y'aho icyo kibazo kiri. Ikibazo kikagumaho kugeza igihe Imana izagikurira. Aho ngaho ni na heza, kuko iyo utinya ibibazo shitani irabizana, kuko izi ko iyo bije ugwa ucumura. Ariko iyo umaze kwakira challenge, iyo umaze kwemera ibiguhiga, ibibazo bize murahiganwa nka kwa kundi ukazamuka, ikibazo cyagaruka ukazamuka. Bityo nta n'impamvu yo kujya mu shitani uri kohereza ibibazo, kuko ibibazo bitakubuza gusenga, ibibazo bidatuma wanga mugenzi wawe, ibibazo bidatuma wanga Imana, ibibazo ntibituma usambana, kuba udafite umugore ntibituma usambana, kuba udafite amafaranga ntibituma wiba. Icyo gihe rero, icyo gihe shitani cyo ntizagishyira mu byikugeragereje, kuko wemeye challenge, wemeye guhiganwa n'ubuzima buguhiga. Rero niho ubuzima buri bakristo bavandimwe. Ikibazo si ikibazo kugira ngo ibibazo bihagarare, si uko bizashira, ahubwo nuko uzamenya kubyitwaramo neza, nuko nzamenya kubyitwara neza, nicyo kirangiza ibibazo. Ariko hariho abantu uganira nabo kumva kugira ngo ibibazo bizarangira ryari, ibibazo yego nibyo Imana iraduhindurira, hari igihe ukeneye ariko ukazakira. Ariko ikiza ni ukumenya kubyitwaramo, ku buryo ikibazo cyose iyo kize kirangira ugihari, nturangire mbere yacyo. Imana rero idufashe, Imana idushoboze, duhitemo kurwanya iyo kamere yo gushaka gupfukirana ukuri, tuyirwanye, ariko duhitemo gutera intambwe. Kristo nicyo yaduhamagariye. Kristo bamwishe aricyo bamuziza, nuko yabacarenjinze, nuko yabwiye ukuri kuko bahagaze bashaka kubipfukirana. Ariko kugeza no munsi Kristo yaratsinze. Dore hashize imyaka 2000 turacyamwemera. Iyo invitation ya Kristo, mu Kristo muvandimwe yakire.
yakire. Kristo yaje atubwira ngo mwiyange muheke imisaraba yanyu munkurikire. Mu yandi magambo ngo ni mwange iyo kamere ibabwira ngo mujye mugirira n'abantu muri guhisha ukuri kwanyu, ahubwo mwewe muce bugufi uvuga uti Mana narakosheje, Mana ndi umunyantege nke. Ariko noneho ikibazo igihe Imana itarakirangiza, wizere, ukomeze ugire neza, ukomeze ubeho neza, ukomeze ubuzima, uzamuke. Twemere kuzamuka, nicyo Yesu aduhamagarira. Nusoma Bibiliya uzasanga aricyo bitubwira, kugira ngo tuzamuke tugire urwego tugeraho. Imana y'amahoro idufashe. Shalom. Ndagushimiye uhoraho, ndagushimiye Mana yaremye ijuru n'isi, ngushimiye ijambo ryawe, ngushimiye ko wongeye kutwibutsa abo turi bo, ngushimiye ko wongeye kutwibutsa uko dukwiye kwitwara. Birakwiye ko duca bugufi tukemera yuko turi abanyantege nke, kandi ukaduha ukuboko ukatuzamura. Reka iri jambo rinyubake, reka iri jambo ryubake buri wese uryumvise. Reka Mana tubone imbaraga, duhe imbaraga Mana, kugira ngo ibyo twononye ubu ngubu uduhaye undi munsi mushya turusheho kubikora neza, ibitaratunganye turusheho kubitunganya, twigorore na bagenzi bacu, twihangane, tubabarirane, kandi turusheho gusenga mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Amahoro y'Imana abane namwe.